ikaze kandi kuri chano uyu munsi nishimiye kubagira cyane mbashimira mbahobera aho muri hose nizere ko mumeze neza cyane kuko nari maze iminsi mbakumbuye ntabagezaho video kandi nizere yuko mwari mumpumbuye namwe nkuko nari mbakumbuye. So uyu munsi rero tugiye kuvuga kuri topic idasanzwe, ndashaka kugira ngo mbabwire ibintu nzi neza kuko nigeze kubaho umukobwa. So hari ibintu byinshi nshobora kuba narabayemo cyangwa ndeba abandi bakora kandi mu by'ukuri bigakora cyane, usanga yuko bikoreshwa 99% ku ijana y'abakobwa. Ibintu rero nshaka kugira ngo mbabyireho ni ibintu abakobwa bakora kenshi, ugasanga bikurura abahungu, ugasanga abasore benshi bibaza ku uwo mukobwa bamugendaho bashaka kugira ngo bamenye uyu mwari, uyu nyampinga. Kuko buri mukobwa wese mu by'ukuri so kuvuga yuko uba uri nyampinga gusa ukuriye igihugu cyose, wowe ubwawe iyo wihagazeho kenshi uba uri nyampinga. Iyo umusore akwirukankaho ya uri princess, uba uri queen, you know. So uyu munsi rero ndashaka kugira ngo mbabyire mbereke ibintu biranga uwo mukobwa kugira ngo umuhungu uwo ari we wose namubona bimere yuko ari nk'umutego ufashwe kugira ngo agumane n'uwo muntu kugira ngo agenda mukoreho babane. Ibyo bintu rero ni ibihe. Ikintu cya mbere kizaranga uyu mukobwa w'igitangaza navuga yuko ari personalite ye. So personalite ye, uyu mukobwa karakterize ziba zifashe gute? Uyu mukobwa usanga ahorana ibyishimo muri we, mu by'ukuri yoroshye cyane iyo umwegere ushaka kumuganiriza, bitavuze yuko umwegera umuvogera umubwira n'importe quoi, ahubwo aba yoroshye cyane kumuganiriza kugira ngo umenye ikintu kiba muri we. So iyo umwegereye ntago ari wa muntu uhita guhutaza kugira yuko adagufitiye umwanya adashaka yuko muganira, ahubwo agutega amatwi. Karakteri imugaragaza cyane atega amatwi akakumva aho kugira ngo avuge amagambo menshi kuko aba afite icyo ashaka kugira ngo amenye kikuva muri wowe. Uyu mukobwa kandi muri personalite ye usanga agira jokes nyinshi cyane cyangwa se akunda gusetsa, ugasanga mu by'ukuri ntabwo ari wa muntu ushobora kuba wicaranye nawe ukatangira kubura ikintu ukora. Mu by'ukuri personalite ye irabiranga, usanga ari umuntu uri ufite udukoryo, ufite udukoryo azana akantu kagushimisha yabona yuko ubabaye, ukabona azanye ikintu gituma umutima wawe ukumva wongeye ibyishimo iyo warumaze akanya ubona utanezerewe. Ariko iyo wegereye uyu mukobwa ufite personalite nziza cyane, usanga atumye urukundo muri wowe rushaka kugira ngo rwiyongere cyane. Uyu mukobwa kandi kizamuranga, umukobwa ukurura abahungu bakareba hirya hino akenshi n'imitekereye. Iyo uteka neza uri umukobwa, nta kabuza umuhungu aza akugana buri munsi. Kuko abahungu iyo bariye bakamererwa neza, igifu cyabo kikagenda neza, jetasur aho ngaho amanota uhita uyafata. So iyo uzi guteka neza akenshi ni ikintu gikurura abahungu kuko baba bashaka kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi nagushyira mu mago, ntago yifuza kugira ngo azabe arya ibiryo byateguwe n'abantu babafasha mu rugo, ahubwo nawe agatera intambwe akajya mu gikoni agateka. So iyo myitwarire navuga werekana umusore ukamwereka ko uzi guteka, ni ikintu cyiza cyane kimukurura kikabasha gutuma avuga irindi jambo rikurikiyeho. Ikindi, umukobwa wisanzura ntatinye iyo ari kumwe n'umusore bakundana. You know, mugiye muri restaurant cyangwa se mugiye mu rugo, mugiye ahantu gufata amafunguro hamwe, ukisanzura ntugire isoni cyangwa iki, ugafata ibiryo uzi neza yuko biraguhaza. Ntufate twa turyo dutoya mujya muri restaurant ugasanga ugasanga musabye ko babakorera ibiryo, wowe uti mbampereze gusa utuntu dutoya, ariko mu by'ukuri ugasanga nta n'uguhaze. Ariko niba uri wa mukobwa mu by'ukuri ugenda ukisanzura, niba ushaka kugira ngo urye uhage ukabye uti nimumereze ibiryo numva uko koko bimpagije. Ibyo biryo iyo bihawe umuhungu muri kumwe akabibona yuko wisanzuye kuko
bararya abahungu bararya by'ukuri bararya. So iyo abonye yuko nawe uri mugenzi we urya mugafatanya, ya utarya ibiryo byinshi cyane ariko ukarya ibiryo wumva koko biguhagije, ya biramunyura cyane kuko aba abona yuko umwisanzuyeho, nta kintu wihishe inyuma. Ejo cyangwa ejo bundi ni mu rushinga, ya nabona mwicaye ku meza ugafata ibiryo bihagije ukarya apana utuntu dutoya, ya bizamugwa neza cyane kuko azabona ko wamwisanzuyeho bishoboka kenshi. So nujya kufata ibiryo uri kumwe n'umukunzi wawe, ntuzifate cyane kugira ngo ataza kumenya uburyo urya, kuko niba bizakomeza ejo cyangwa ejo bundi igifu nugifungura kikaba kinini utarakimweretse ku munsi wa mbere, bizamutungura cyane. So niyo mpamvu ugomba kwisanzura cyane, ukerekana uko uri, ntuhishe n'ikintu na kimwe. Ikindi kintu rero kizakurura umusore cyane iyo muri kumwe, ikintu cyitwa parfum, ikintu cyitwa umubavu, ndumva ariko babivuga mu Kinyarwanda, umubavu wisiga. Hari umubavu ugira mu by'ukuri umuhungu uwo ari we wese, iyo azi uwo mubavu umusigara mu mutwe, niyo mwatana cyangwa ukagenda hirya icyo kintu kimuguma mu mutwe. So umubavu cyangwa se parfum ukoresha ni ikintu cyiza cyane kibakurura, kibasigira souvenir mu bitekerezo byabo. Guys, simbizi niba byarababayeho, niba hari umuntu uri ahangaha uri kureba iyi video kandi ukaba uzi yuko hari parfait wigeze kugira, please ubimbwire aho hasi muri comment, kugira ngo abantu nibaza kureba ibindi bintu muraza guprovidinga bishobora kuba bikurura abahungu cyane, bikorwa n'abakobwa, aho hasi muri comment ubitubwire nawe uko ubyumva. So umubavu ni ikintu cyiza cyane, ukiyitaho ukitera ka parfait, ugakoresha deodorant mu maha yacu. Sometimes hari igihe umuntu atranspira yo ukagira icyuya kitari cyiza. So iyo ukoresheje deodorant cyangwa se ugakoresha parfait yawe ugahumura neza, ni ikintu kibagwa neza kandi kikabakurura, ukumva yuko bashaka kugira ngo bagume iruhande rwawe, ugasanga bimeze nka supaguru. Hari umubavu nkunda cyane bakunda La Vie est Belle. So La Vie est Belle ni umubavu ukundwa cyane n'abakobwa 99% ku ijana. So sinzi imibavu mwebwe mukoresha ishobora kuba ikurura abasore banyu, ubwo nawe mwatubwira hasi muri comment uko mubizi. Iyi video y'uyu munsi yo ntisanzwe, nizere yuko muri kugubwa neza mureba ibintu bifasha abakobwa mu gukurura abahungu. Ikindi kintu navuga hano gikurura abasore cyane iyo bakirungurutse ku mukobwa, niyo basanze uri independent. Guys, iyo uri umukobwa uzi kwiyitaho ku buzima bwawe personnel, ubuzima bwawe butagiye ngo bukorwe ku muhungu cyangwa bukorwe ku wundi muntu wo mu muryango, wowe wenyine uzi kwiyitaho, uzi kwishakira akazi, uzi kwigurira imyenda, uzi gukora buri kintu cyose. Iyo umuhungu abonye yuko wowe ubwawe wishoboye, ufite ubuzima bwawe personnel, ufite donc akaza gusanga, azi neza yuko hari ikintu ushobora kuba nawe wakwigezaho, ya ni ibintu bibanyura cyane, ni ibintu bibakurura cyane, bifuza yuko uwo muntu icyo kintu bamubonyeho bashaka kugira ngo bazakomezanye. So, iyo babonye yuko nta kintu na kimwe uzi gukora mu by'ukuri wowe wenyine ku giti cyawe, akenshi ntago ba kwegera cyane ngo bagere kure. So ni ibintu ugomba kwitondera iyo ufite independence muri wowe, ugakora buri kintu cyose. Uyu musore akubonye akenshi biramukurura cyane, akifuza kugira ngo amenye ibintu byinshi cyane bishobora kuba byabageza kure mwembi. Umukobwa ushobora kuba afite goals agenderaho, umukobwa ufite wireba imyaka 5 iri kuza, nzaba mpagaze hehe. So iyo muri kuganira akabona ibitekerezo uri kumuhereza, akenshi byo ni ibintu bimukurura cyane, bikavuga ati uyu mukobwa kabisa ndabona ari umukobwa ufite orientation, ndabona ari umukobwa ufite vision, ndabona umukobwa ufite gahunda muri we, ntashaka kugira ngo muze mu buzima bwe ahubwo aba ari njyewe ntangira kumwereka buri kintu cyose uko kigomba ku ahubwo we muri we deja afite ubwo buzima. So iyo umuhungu akubonyemo icyo kintu, ni ikintu kimukurura cyane, kigatuma yifuza kenshi kubana nawe kubera iyo myifatire uri kugenda umwereka.
Ikindi kintu usanga abantu kenshi iyo bakundana, iyo bumaje kugera ahantu kure cyane, simvuze ko biri ku ntangiriro, swate mwageze muri fiançailles, swate muri hafi gukora ubukwe, you know, sometime hari igihe mugenda muka hang out, you know, mukabana iminsi mikeya, you know, ariko iyo muri kumwe sometime iyo muri kumwe ukabona wihinnye mu cyumba ufashe umwambaro w'umusore mukundana, ibyo bintu binyura abahungu cyane. Ukambara ishati ye, sinzi, hari amaposteri njya nkunda kubona ugasanga umukobwa yambaye ishati y'umuhungu cyangwa se yambaye t-shati ye. So akenshi kandi ugasanga ya iyo yayikunze akenshi aranayigumana ayisubiza uwo musore, ugasanga uwo musore ahora ari muri shopping buri munsi agura imyenda, kubera ko abakobwa akenshi tuba twatwaye iyo myenda yabo kuko tuba twayishimiye. So ni ibintu bishimisha abahungu cyane iyo babonye twambara imyambaro yabo, ugasanga ari size iri nini cyane kuri twebwe, kuko ubusanzwe murabizi ko size y'abahungu n'abakobwa bitandukanye. So iyo twambaye imyambaro yabo tugaragara nk'aho turi fani cyane mu myambaro yabo, ariko ni ibintu bibakira cyane kuko baba babona yuko donc batwibona muri bo. So iyo wambaye imyambaro yabo birabashimisha cyane. So ako kantu ugakoze uri kumwe n'umukunzi wawe ni ikintu kibanyura. Mu muco nyarwanda ndabizi ko bigoye cyane, sinzi niba byemewe yuko wambara umwenda w'umusore w'inshuti yawe, I don't know. Aho hasi muri comment mubimbwire uko mubyumva namwe, kugira ngo ngire idea y'ibintu ndimo ndababyira. Alright, so ikindi kintu rero abasore bishimira cyane, iyo umusore akubonye ufite confidence in yourself. Donc confidence y'uburyo uteye, confidence y'uburyo usa, confidence kuri wowe. So iyo wenyine wireba mu gitondo urabyutse nta makeup ufite, nta donc imisatsi yawe iravuruguse, sinzi uko nabivuga, imisatsi yawe isa nkaho iri messy cyane. So iyo umusore abyutse akakubona uburyo busa cyangwa se akazi iwanyu, agasanga donc uri naturel, nta bintu byinshi wishyizeho, nta makeup, nta myenda ihambaye wambaye. So uri kuba wowe ku giti cyawe. So kuko si buri munsi ugomba gushyiraho za makeup, si buri munsi ugomba gukora imisatsi. Umuhungu biramushimisha cyane cyangwa se bikamukurura, kuko ababona yuko you being you, ntago ushaka kugira ngo ube ikindi kintu, you know. Ya bakunda umukobwa usa neza, wiyitaho, ushyiraho makeup, ariko rimwe na rimwe iyo utabyishyizeho ntago biba bivuze yuko uwo musore azaba atagukunze cyangwa se uwo musore yuko ataba akwitayeho. So bakunda sometime yuko ugira uwo mwanya wo kumva ufite confidence yawe ubwawe, ntushake kugira ngo uhinduke, kuko sosiyete ari byo ishaka kugira ngo iboneho umuntu. Ariko iyo umuhungu akwegereye cyane akabona yuko look yawe, donc look yawe iri naturel, iramwakira cyane, bitari bya bintu byo kuba donc wihindura cyane kugira ngo use nk'uko abandi bari gusa muri generation tugezemo. So ubaye wowe ukagira confidence muri wowe, urabyibushye se, who cares, mushaka kugira ngo unanuke kugira ngo sosiyete kwakire ukuri kose. Uyu muhungu abikubonye ho, icyo ni cyo kintu kimukurura cyane, kigashaka kugira ngo abane nawe, kuko abona yuko ufite iyo confidence muri wowe, uburyo wiyakira nawe. Ikindi, hari igihe umusore akwegera bitewe n'impano ufite. Impano ndavuga talent, ushobora kuba uri umuririmbyi, ushobora kuba uri umuartiste, ushobora kuba uri umu ibintu byinshi bitandukanye ushobora kuba ufite, uri capable yo gukora ku buryo buri muntu wese ukuzi yabikuziho. So, icyo nacyo ni ikintu abahungu baza bakurikiye akenshi, iyo babonye yuko hari ikintu uri umuhanga se mu ishuri, akenshi ubu wa mbere ufite akazi keza se, ufite iki, akenshi iyo babibonye ibyo bintu, oh my god, birabakurura cyane, kuko bavuga ati ndashaka kugira ngo mbane n'uriya muntu kuko afite iki kintu. Ariko icyo kintu si cyo kintu kimwe gusa, iyo talent, kuko hari ibindi byinshi bayungurura kugira ngo nabyo babibone muri wowe, kugira ngo babane. So iyo biri akarusho rero ukaba ufite impano muri wowe, ni ikintu kimwe nabyo kibatira cyane, bakifuza kubana nawe nabyo kuko bibanyura. Ikindi kintu guys, nzi neza yuko abasore bakunda
ni ibara ry'umutuku. Simbizi niba namwe ariko mubibona, iyo umuhungu akubonye wambaye ibara ry'umutuku cyangwa se rouge à lèvres y'umutuku cyangwa se yeah, I don't know, ikintu cy'umutuku cyose akenshi iyo ugifite kuri wowe, wambaye ikanzu nziza ndende y'umutuku, wisize umunwa wawe na rouge à lèvres y'umutuku, you know, ukaba usa simbizi nabita nka zahabu. So, usa neza cyane, icyo ni ikintu kibakurura. Muzarebe namwe nko kuri Saint Valentin, iryo bara ry'umutuku ni ikintu cyane cyitonderwaho. Uzarebe iyo mutima, iyo umuntu akwereka uko agukunda kenshi, yashushanyije umutima akenshi, usanga umutima awushyiramo ibara ry'umutuku. So naje gusanga ngiye ku giti cyanjye yuko ibara ry'umutuku ari ikintu kimwe gishobora kuba gikurura abahungu cyane. So simbiza abasore, niba mureba iyi video nimumbwira hasi muri comment ni irihe bara ukunda cyane iyo umukobwa wawe yambaye cyangwa se yisize, aho hasi muri comment kugira ngo tumenye ibitekerezo byanyu namwe uko mubyumva. Abahungu akenshi bakunda umukobwa wiyitaho, akerekana energy yuko yiyitaho. Aho ngaho iyo babibonye akenshi nabo niho bahera batangira kugukunda, kuko babona yuko wowe ubwawe wikunze kandi ukishyira imbere cyane mbere yuko nawe umushyira imbere. So iyo rero babonye yuko wiyitayeho, nta kabuza iyo niyo attraction ya mbere ibaho, ishobora kuba ibakurura kuko babona yuko wifitiye icyizere cyane muri wowe, kandi muri wowe nta kabuza ibyo ufite byose iyo ubikoresheje akenshi, nta kabuza bituma bakugeraho kandi bakabaza ati witwa nde, niki nakora kugira ngo tubane njyewe nawe. Ya nibyo ngibyo rero nagira ngo mbabyire uyu munsi, ibintu ushobora kubona ku mukobwa kenshi bimuranga cyangwa se akora bishobora kuba bikurura abahungu kugira ngo babagereho, bababaza amazina ya you know, basabe date cyangwa se bikomeze ejo cyangwa ejo bundi yitirirwe umwari w'urugo cyangwa se mutima w'urugo. Nizere yuko video y'uyu munsi yabashimishije, kuko nanjye nayiteguye yanyuze cyane, kuko nifuza yuko nibura aho ngaho ureba iyi video kandi ukabonamo ikintu kimwe ushobora kubukora, koko mu by'ukuri gishobora kuba gikora cyane iyo uhuye n'umusore ariyo nshuro ya mbere waragikoresheje. Ntiwibagirwe kuma thumbs up guys, niba umpaye thumbs up nibinyereka yuko video mbagezaho akenshi zibanyura, kandi bikantera umwete wo gukora izindi nyinshi cyane, kuko iyo mbahaye ibintu mwishimiye nanjye biranshimisha cyane. So ntugende utampaye thumbs up, ikindi sharing iyi video n'inshuti zawe kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi nibagaruka kuri channel bazasange harimo ibindi biganiro nk'ibi ngibi mbagezaho. Murakoze cyane, Imana ibarinde cyane aho muri hose, naho ubutaha, bye bye.